Muraho neza nshuti zanjye ni kazi kandi kari kuri YouTube channel Dr. Gasangwa Patrick. Uyu munsi tugiye kuvuga ku kibazo gikunze kuboneka cyane mu bana bato. Icyo nta kindi ni iromba kunda y'umwana. Muri bw'ubuganga babyita umbilical hernia cyangwa se hernie umbilicale mu gifaransa. Ni ikibazo n'ababyeyi benshi bahura nacyo, bamwe bakagitinya cyane abandi bakakitiranya n'ubundi burwayi. Ariko se koko iromba riterwa n'iki? Ni ryari se riba riteje ikibazo gikomeye? Se rirabagwa cyangwa se ribagwa ryari? Dore rero byose mu buryo bworoshye kandi busobanutse dushingiye ku bushakashatsi bwa WHO, World Health Organization n'izindi mbuga zivuga ku buzima bw'abana ndetse n'ubunararibonye bw'umuganga. Iromba rero ku mwana riterwa n'iki? Ribagwa ryari? Riterwa n'iki? Reka dusobanukirwe. Rero muri kumwe na Dr. Gasangwa Patrick, kanda subscription kuri YouTube channel yacu nimba utarabikora kugira ngo ukomeze kugira ubumenyi butandukanye ku ndwara zitandukanye kandi tugufashe kwirinda indwara. Tukwibutsa ko igize ikibazo ni byiza kujya kwa muganga bakagufasha byirambuye. Subscribe rero nimba utarabikora kugira ngo ukomeze kujyana video zitandukanye kandi ure video kugera irangiye. Reka rero tubanze dusobanukirwe ubundi se iromba n'iki? Iromba cyangwa se bavuga ko iromba haje iromba ryari? Iromba ni igihe icyo twavuga ngo nk'agahari gato cyangwa se umwenge muto usigara mu gice cy'umutsindagiririzo umbilical ring nyuma y'uko umugozi w'inda iriya yita umbilical cord ucitse nyuma yo kuvukwa. Mu magambo make umwana wese urabona yakunda ubundi wo mukondo uri ntabwo haba habyimbye. Iyo habyimbye rero icyo gihe umwana bagize iromba. Iyo rero uwo mwenge udafunze neza utera igice cy'inyama z'inda cyangwa se igice cy'amara kugenda zisohokera hanze gishyira akadomo cyangwa se agahungizo kunde. Ibyo nibyo tubona nk'iromba. Vuga ngo iromba twamu magambo make riba ubundi mukondo w'umuntu cyangwa se umwana udafite ikibazo haba hafunze ku buryo nta gice cy'imbere mu nda gishobora kwinjira. Rero iyo umuntu yagize iromba icyo bivuze hari abarimo akenge mu mukondo handi bawufungiye gatuma amara cyangwa se n'inyama zo mu nda y'umwana zisohoka zikagera hanze, ntizigere hanze y'inda ahubwo zikagera hanze, uruhu rukagenda rubyimba ukabona haje ikibyimba nk'iromba. Nuko akenshi mu iromba barimo amara cyangwa se n'izindi nyama zo mu nda. Ubundi rero ku bana benshi by'umwihariko abavutse bategereje igihe uyu mwenge ufunga ku giti cyawo mu mezi cyangwa se imyaka ya mbere. Umuryango w'abibumbye WHO muri 2023 ivuga ko hafi 20% by'abana bose bavuka baba bafite umwenge muto mu nda. Ariko abarenga 90% birafunga cyangwa se birifunga mu myaka 3 ya mbere. Niba ko musobanukira imyaka 3 ya mbere biba byifunga. Ibitera iromba. Iromba riterwa nuko umutsindagirizo w'inda udafunze neza nyuma yo kuvuka. Ibyo bishobora guterwa n'ibi bikurikira: kuvuka umwana atagejeje igihe, prematurity, abana bavutse mbere y'ibyumweru 37 cyangwa se y'amezi 8 mbeko twivuga bafite amahirwe menshi yo kugira iromba. Ikindi, umuvuduko ukabije mu nda kubera kurira cyane, inkorora cyangwa se imiswi zihoraho. Vuga ngo umwana ufite urira cyane ubona ko uyu mwana arira iromba rirarega ko ntahabyimbye cyane cyangwa se umwana ukorora cyane. Iyo pressure yiyongera mu nda ituma habyimba cyane. Icya gatatu, kuragwa mu muryango, genetic predisposition. Hari imiryango igira abana benshi bafite amaromba bigashobora kuba bifitanye isano n'imiterere y'imikaya yoroshye. Ibibazo by'imikaya y'inda nabyo ni ikibazo nk'uko ubushakashatsi bwo muri American Academy of Pediatrics mu 2021 bwabigaragaje. Abana bafite imikaya y'inda idakomeye neza baba bafite ibyago byinshi byo kugira iromba. Ibimenyetso rero n'uburwayi bifatanya n'iromba. Ibimenyetso bikunze kugaragara ni agahungizo cyangwa se agahari kagaragara ku nda hagati aho umugozi w'inda wari uri. Iyo umwana arira cyangwa se akorora ako gahungizo karabyimba. Iyo asinziriye cyangwa se yatuje gashobora kugabanuka. Ikindi, gashobora kuba gakomeye gato ariko katababaza. Ariko hari ibimenyetso bigaragaza ko iromba rishobora kuba rikomeye cyane kandi rikeneye kwitabwaho byihuse cyangwa ryateje ibibazo. Icyo gihe ugomba guhita ujya kwa muganga ako kanya. Naho ubusanzwe ubundi iromba iyo umwana arira bigasubirayo ugomba kujya kwa muganga, ariko ntabwo bari iby'igitaraganya. Igihe uzajya ubyitagana igihe icyo gice kirushaho kuba gikomeye kandi ntigisubiremo. Vuga ngo za nyama zasohotse cyangwa se amara asohotse ntibasha gusubiramo. Umwana ararira cyane cyangwa se ntabasha kurya cyangwa se arimo kuruka ibintu bisa n'icyatsi cyangwa se ku iromba hatukuye, aho bari ikibazo. Uruhu rwaho ruhinduka nk'umukara cyangwa se umutuku, ni ikibazo gikomeye. Ibyo rero bishobora kugaragaza strangulated umbilical hernia, aho igice cy'amara kiba cyafashwemo kandi kitakirimo amaraso bigasaba kubagwa ako kanya. Kubera ko tabazwe icyo gice kizabura amara yagira ikibazo.
iromba rero ryakira ryari. Ababyeyi benshi bibaza bati ese iromba rizakira ryari, kuko ubushakashatsi bwa WHO muri 2023 bivuga iromba ry'abana benshi rikira hagati y'umwaka umwe kugeza ku myaka 3 nta kubagwa cyangwa nta bundi buvuzi butanzwe. Ku bana bamwe na bamwe cyane cyane bavutse mbere y'igihe bishobora gufata kugeza ku myaka 5. Iyo rero iromba ritakibabaza kandi rikagenda rigabanuka ntakeneye kubagwa. American Pediatric Surgical Association muri 2022 isaba ko nta kubaga bikorwa mbere y'imyaka 4 keretse niba iromba rikomeye cyangwa se rifite ibimenyetso bikomeye byari twavuze haruguru, ryatukuye, umwana arimo kuruka cyane, ibintu bisa n'icyatsi, umwana arira cyane n'ibindi. Ariko umwana utaragira imyaka 4 ntago azabagwa iromba. Babyeyi rero mujya kwa muganga ubaga akavuga ati haracyari kare kubera ikibazo cy'iromba ntago twamubaga, ntimugahangayike, muganga wategereje ko umwana yuzuza imyaka 4 kubera ko ubushakashatsi bwerekanye ko kuri baga mbere y'imyaka 4 ntago byemewe. Rizabagore umwana bagwa iromba iyo iromba ritazimye nyuma y'imyaka 4 cyangwa 5, rikomeje kuba rinini rirengeje santimetero 2, rikomeje kubabaza cyangwa se rikagaragaza ibimenyetso bya strangulation, umwana afite ibindi bibazo by'imikaya y'inda nabwo ni ikibazo. Icyakorwa rero ni ikihe? Irinde gushyira ibintu ku nda y'umwana nk'amafaranga, udupapuro cyangwa se umwenda, kuko ntacyo bitanga kandi bishobora gutera infection. Ikindi ni ugukomeza kwita ku isuku y'inda y'umwana, gukurikirana iromba igihe kirekire. Ikindi ukagana ivuriro rikwegere kugira ngo muganga aguhe ubufasha bwisumbuye. Murakoze cyane rero mwe kumwe na Dr. Gasangwa Patrick. Subscribe for more video. Bye bye. Muraho neza nshuti.